afata amashuka ayampfuka ku munwa. Nibwo yansambanyije, bukeye arambwira ngo anera ubwoba, arambwira nimbivuga. Aha turi bahita ku isi, isi y'ibibazo, isi y'umwijima. Ni ahantu twisanze tutabigizemo uruhare, ariko ijambo ry'Imana rivuga ko twahisanze kubera ibyaha byacu. Isi ni isi yuzuyemo urwango, ubwicanyi, za munyangire ndetse n'ibindi. Buri wese mu isi afite inkuru ye, yaba iyamushimishije cyangwa iyamubabaje. Niba nta deni rya banki ufite, warashatse ubu urubyaro. Urubyaro wararubonye, ariko urushako rwo rwarakunaniye. Uhora ushaka za gatanya uko bwije n'uko bukeye. Washatse akazi warakabuze, ndetse wararangije urangije ubura akazi. Buri wese afite inkuru ye, inkuru yanjye, inkuru yawe. Biragoye ko muri iyi si ibibazo byawe ntaho tuzabicikira. Tuzabana nabyo paka kugeza ku mperuka, ari rwo rupfu. Muri iyi si niba utaragiriwe nabi, uzagirirwa nabi. Ni nk'ibyabaye neza kuri Rose, tugiye kugaruka muri iki kiganiro. Umukobwa wari ukiri muto cyane, ariko ubuzima bwashaririye cyane, yafashwe ku ngufu kugeza n'aho ubuzima bwe bwo kubaho yumva burambiwe. Mu kiganiro uyu munsi turifashisha ikiganiro Inkuru yanjye, gikorwa n'umunyamakuru Gerard Mbabazi. Mukabaruta Rose yavutse nk'abandi bana bose. Nibyo nahereyeho nangira kino kiganiro. Twese twisanga twavutse, ariko aho twavukiye si twe tuhagena. Yakuza yisanga abana na nyina wenyine n'umubyara. Avuga ko se atamuzi kuko batigize babana. Tangira kunera ubwoba kubera ko mama ntacyo na kimwe yarasigaranye. Arambwira ati, reba urajya hariya mu rugo, ni iki uzahakora, uzabaho ute? Reba ukuntu mama abayeho, ni umusinzi. Gukurira mu buzima bugoye nta myaka runaka bisaba, ubona bikubaho, ubundi ukabyakira cyangwa se kubyakira bikakunanira. Hari ahandi uzasanga umwana yarihebye cyangwa agafata umwanzuro ugayitse, ubundi akiyahura. Rose arasobanura uko byamugendekeye ajya gufatwa ku ngufu n'umugabo wari ubacumbikiye. Arasobanura ko ari cyo gikomere afite ndetse atazigera nibagirwa mu buzima bwe. Byarambabaje cyane ko icyo gihe navuye amaraso. Yego. Garakeye narabyutse, nari mfite gahunda yo gufura ko ari ku wa gatandatu. Turi kwitegura ku cyumweru. Rose kimwe n'abandi bakobwa birababaza cyane kwamburwa ubusugi n'umugabo mutazabana. Ku myaka 17 yonyine yari amaze kubutakaza. Imyaka 17 ku mwana w'umukobwa nta bintu byinshi aba arakamenya. Rose aradusobanura uko byamugendekeye kugira ngo afatwe ku ngufu n'umugabo wari umucumbikiye, mu gihe umudamu we yari yaraye mu cyumba cy'amasengesho. Ifatwa rye ku ngufu ryatangiye saa 5 z'ijoro. Hari nijoro ubwo nyirugo yazaga yasinze, nuko ahitera mu cyumba cye. Bimwanga mu nda aragaruka akomangira Rose amusaba ko yafungura urugi. Rose ariko yabanje kubyanga, nyuma nyirurugo amubwira ko nadafungura n'ubundi inzu kariye ari burwice azongera rwubake. Byarangiye afunguye, mu gufungura ngasanga yambaye isume, ubundi amwinjirana mu nzu ahita afunga. Icyakurikiyeho ni ugufatwa ku ngufu. Bwaranyishe ndabyuka ndakingura, muri uko gukingura nibwo yaje mu cyumba arambwira ati, nshaka kurara hano. Mu cyumba cyawe? Yego. Ndamubwira aho urara habaye iki? Ngo ariko ngo ni icyumba cyanjye, ngo iyi nzu yose ni iyanjye, nemeye kurara aho nshaka. Mu kiniga cyinshi n'amarira menshi azenga mu maso, umufasha w'umugabo amufashe ku ngufu yarabibonaga nk'abandi babyeyi bose. Umubyeyi ariko yaramwegera aramubaza ngo, kumbe ni ibintu byose byahindutse, wabaye iki? Hoze kubyakira byaramunaniye, ararira ariko yanga kubivuga. Iminsi yagiye ikomeza kwicuma. Nyuma yo gufatwa ku ngufu bwa mbere, umugabo yatangiye kumwegereza amusaba imbabazi, amubwira ko bitazongera. Angira afata umuryango
arafunga nsubiza mu nago byagarukiye aho ngaho ariko yaramubwiye ngo icyo azajya ashaka cyose ajya abanza ari wakinyuzaho hanyuma umugore wakimubwira nyuma hano hoze avuga ko byamutunguye cyane abona ko umugabo koko yahindutse wenda atazongera kumufata ku ngufu nanze gukengura ibingibi ni nka bya bindi bavuga ngo akabaye icwende nikoga ambwiye ati yarongiye bwa kabiri ndabyanze yaruteye umugeri rimwe yinjira mu nzu agaruka muri cya cyumba yego ambwiye ati none uri bunshikire ninjye nawe yari yambaye gusana none yagarutse n'ubundi yambaye isume hejuru yambaye umupira yego Hoze avuga ko yongeye gufatwa ku ngufu bwa kabiri na wa mugabo nyuma yo kumubwira ko byose atazabyongera ni mu gihe umufasha we yari yagiye mu masengesho ariko mbere y'uko nanone yongera kumufata ku ngufu barabanje bagirana ikiganiro kisa nk'aho ari ukumutera ubwoba yamubwiye ko nabyumva hanze azamugongesha moto bafite ushobora kwibaza ngo kubera iki Hoze atajyaga kurebwa n'umugabo Hoze ndakwibutsa ko ababyeyi be yakuze abana na mama we nawe avuga ko nyuma yaje kugira ibibazo byo mu mutwe amasamba akayagurisha bakisanga bakodesha yumvaga namurega nta handi hanafite ho kuba ndetse ikindi kisumbuyeho ni uko uyu mugabo yamufashaga mu kwiga akamurihira akanamugurira amakayi yarambwiraga ni na stami akabikora mu kanwa yafataga igitsina cye akagikoza mu kanwa akaba ariho akorera yajya kurangiza akagumishamo komera cyane ibyo byarambabazaga nkagira isesemi ndaruka mukuruka yambwiye nabi arambwiye ati kubera icyo utamize nabyo akabikora ku ngufu se mu kanwa yego ambwati kubera icyo utamize arantuka ambwira amagambo mabi ndamubwira ni njyewe ibintu ntabwo nabikora njye birambabaje cyane biteye sisitemu ntabwo nabimira ambwira ngo niba ushaka ko ukomeza kwiga ukagomeza kuba mu buzima nk'ubwo wari ubayeho nta kiraba hagati yanjye ubikomeze unkorere ibyo nshaka niko uzaguma hano umuntu w'umubyeyi mukuru cyane kuri wowe ukubyaye atangiye kuwukora ibintu nk'ibyo ngibyo bwa mbere akikubwira ngo ni mu kanwa njya bikubwiye mu buhe buryo ntabwo yabimbwiye yarambwiye ni nasame urasame yarambwiye nasame mbanza kubyanga ntazi ibyo agiye gukora araza afata umunwa gutya ukuboko kumwe gufata umunwa kura wasamura ukundi gufata igitsina cye agushyira mu kanwa akazajya agenda cyane imbere agarure inyuma bigeze n'aho arangije andangiriza mu kanwa byageze aho kwihangana biranga ndavuga ni ishuri niyo narivamo kimwe mu bintu bibabaje ndetse binateye agahinda uyu mugabo iyo yazaga agasanga uyu mwari ari mu gihe cye cy'uburumbuke cyangwa se imihango ntabwo yabyihanganiraga yaramubwiraga ngo yasame ubundi akabikorera mu kanwa ibintu biteye agahinda ibintu biteye ikimwaro ese uhohotera umuntu we biba byagenze gute Hoze avuga ko uwamuhohoteraga we yakundaga kuza yasinze ari nabwo yamufataga ku ngufu bivuze ko umuntu wese wanyoye ibiyobyabwenge nta kintu atakora ihohoterwa mu Rwanda rishingiye ku gitsina risa nk'aho ryagabanyutse ugereranyije n'imyaka yagiye itambuka Hoze mu kugira ngo akire ibikomere yatewe n'umugabo wari umucumbikiye yahisemo kubibwira umufasha we amuhamagaye kuri telefone asobanura ko atarabimubwira imbona nkubone kuko yanze kwirwa asubirayo avuga ko yaje muri Kigali ahunze uwo mugabo kubera guhohoterwa cyane n'abagabo Hoze avuga ko buri kintu cyose kivuye ku mugabo yakizinutswe ndetse aravuga ko nanabyara yumva umwana ari uzamwirerera ariko atabana n'umugabo we akenshi ku muntu ahuye n'ihohoterwa runaka rishingiye ku gitsina akenshi birangira zinutswe icyo gitsina cyamuhohoteraga
ni hahandi uzasanga umugore ukubitwa n'umugabo yumva muzinutswe. Rose avuga ko yageze akabimenyera umugabo akajyaza bagasambana n'umudamu wahari, ubundi umugabo agasubira kuryama nkaho ntacyabaye. Rose kandi avuga ko inshuro basambanye atazibuka, avuga ko yamaze amezi atandatu kandi muri amezi atandatu babikozemo kenshi gashoboka, ariko yarabicecetse atabivuga. Byagezeho kandi Rose akunda uno mugabo ku buryo yumvaga yanamufuhira, akumva yakwirukana nyirabuja ubundi bakibanira. Kugira ngo Rose ashwane n'uyu mugabo nuko yazaga yasanga ari mu mihango, ubundi akamubwira ngo babikorere mu kanwa. Rose yumvise atabyihanganira, niko gufata umwanzuro ubundi aviwe aragenda.